Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, ahantu hose uherereye. Tumve ko tugusuhuje tugushimira cyane wowe ukunze kudukurikira kuri YouTube channel yacu Icam TV. Nshimira cyane n'umwe muri mwe watubwiye ko kiriya kimenyetso nyine ngakibona ukuntu bidutera courage yo kugihindura, mugiyeho mwareba mugasanga ko twamaze kugihindura. Abari mu Rwanda rero n'abari hirya y'u Rwanda, hirya no hino hatari mu Rwanda, mwese turabashuhuje. Hanyuma undi Ingara Creative Arts Network ni ibintu byinshi, ariko cyane cyane nyine mukunda kubona ko twibanda ku bintu bijyanye n'ubuzima bitewe n'uko ngewe nka nyiri kuyishinga nibyo nkoramo. Ariko ubundi ni ukuvuga ngo ni ihuriro ry'abahanzi bashobora kwemera kunyiyungaho bakaza bagakurira andi mashami harimo ubugeni, kuko nk'ubu nabyo ndabikora, ariko ukabona ko bigize ubugeni, guhanga umurimo ku rubyiruko, kuganiriza urubyiruko, ibyo bita para education. Harimo utuntu twinshi, harimo music, harimo culture, harimo buriya na comedy, nuko byose ntabasha kubikora, ariko buke buke nyine bizagenda biza. Hanyuma rero nyine nababwiraga ngo mukunda kubona cyane ko nita ku bintu bijyanye n'ubuzima, kubera ko nge nka nyiri ugushinga Icam ari byo nkoramo, bigatuma bigira imbaraga nyinshi bikaryamira andi mashami. Ariko buriya andi mashami nayo azagenda aza gutyo gutyo, uko ubushobozi buzagenda buza, cyangwa se nuko uburyo buzagenda buza. Buriya abantu benshi bikundira bakunda kubona binjira mu kintu cyamaze kuzura kuruta kuza kugishinga. Wenda mfatiye ku mazina dukunda kubona hirya no hino, natanga urugero wenda, ariko wenda nintanga urugero rw'icyo kigo ntihazagira umuntu ugira ngo nicyo nibasiye cyangwa hari icyo nkiziho kinini. Nta kintu nkiziho pe. Ibyo turimo ni ugushakisha iterambere. Urabona, ufatiye kuri urwo rugero, hari ikigo cyitwa Dutera Imbere. N'urugero rw'ikigo ntanze, ntagire umuntu byumva nabi cyangwa se ngo abigire. Nkurikije igihe nahereye nyumva kera abantu bagishinze wenda baravugaga bati dutera imbere, dutera imbere, dutera imbere. Igihe bari bataratera imbere ntabwo byari byoroshye yuko umuntu apfa kuza ngo yadere. Kwadera nyine nuko adere, nuko uba umwe mu bashinze icyo kintu. Ariko nk'uko ngo harwo rugero nyine rwa Dutera Imbere, n'iryo zina Dutera Imbere, ndetse tujye imbere turebe ko twakwizamura. Hari n'ibyitwa tuzamurane, hari n'ibyitwa duhaguruke, hari n'ibyitwa abishyize hamwe, n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Usanga kenshi mu ntangiriro wa muntu washyize igitekerezo hamwe akavuga ati twakora ikintu kimeze gutya no gutya na gutya, akagishushanya. Ndabyibuka ntangira gushushanya Icam, nari nayise African Holy Land. Hanyuma ndakomeza ndagenda ngeze imbere numva ntabwo byoroshye gukomeza kubyita gutyo, ahubwo mpita mvuga nti reka tuvuge Ingara, kuko Ingara bivuga kwaguka nyine, kuzamuka, donc kuba munini uhereye ku kantu gato. Mu by'ukuri icyo cyizere turagifite kandi kizagera aho ngaho kize. Rero nkuko nakubwiraga yuko twibanda cyane ku muti, reka ku bintu bijyanye n'ubuvuzi. Uyu munsi nateganyije ko nza kubereka umuti ku bantu banzi, cyangwa se niyo wajya kuri channel yanjye, kuri iyi channel nyine ukagenda ureba mu biganiro bibanza uzabonaho nambaye indorerwamo z'amaso. Ariko kuri ubu ngubu tuvugana nta ndorerwamo z'amaso mfite nambaye, nta ndorerwamo z'amaso nambaye. Ni ukuvuga ngo indorerwamo z'amaso naziretse 2018. Ariko mu kuzireka nari nagiye kwa muganga, baransuzuma basanga ntangiye guhuma. Barambwira bati umuntu waguhaye indorerwamo, kandi naguraga indorerwamo zihenze ku buryo ndibuka ko nambaye indorerwamo za mbere nzambaye ku 80,000 zishyuwe n'ikigo cy'ubwishingizi cyitwaga Soras. Icyo gihe
umugabo wanjye yakoraga ahantu babaha ubwo bwishingizi bwa Sorasi, nzambaye amezi 6 aho nakoreraga baduha ubundi bwishingizi, ndibuka bwitwaga ngo ikira bukorana na Sonarwa ngira ngo sinibuka neza ibyo bigo, icyo kigo ko cyitwaga, cyangwa se ni UAP, kimwe muri UAP cyangwa ikindi cyakoranaga na Sonarwa sinibuka neza. Zo noneho naziguze 120. Lunette nambaye bwa gatatu, ubwo ngo rero nagerageje kugabanya ibiciro, nagiye kuri clinique imwe ya kaminuza, reka ndeke kuyivuga, banyandikira lunette ndagenda njya kuzikoresha muri optical, sinibuka neza iyo optical yari yo kuko zihara ari nyinshi nazo si ngombwa kuzivuga. Ndibuka ko bazinkoreye, bakimara kuzinkorera bashyiramo ngo akantu niba ngo kitwa ngo iki ngo ko gusomesha, ku buryo ikirahure kiba gihari ariko bakajyana kandi kantu gato, niba ariko konyine bashyiramo umuti no ko utabisobanukirwa. Babankoreye lunette najya ngenda ngashaka gusitara ngo nikubite hasi. Ndazibuka zo nta n'amezi 3 nazambaye, mpitamo gushaka amafaranga, ndibuka nishyuye 150 muri Agarwar. Wenda bambara lunette bari bubimenye. Naragiye baransuzuma, ibintu heza cyane, bagwa service nziza cyane, baransuzuma barazinyandikira lunette nziza cyane pe, nziza. Ndazibuka za mauve, zibara rya mauve violet cyangwa papo, kubura ni bara nkunda. Rino bara riba rijya gusa n'ubu hagati y'ubururu na rose ukuntu purple. Lunette narazambaye bigeze 2010, nazambaye mu mezi y'ukwa 3 cyangwa kwa 4, 2018, bigeze 2018 nyine ho mu kwezi kwa 7 nibwo nahawe amahugurwa y'ibijyanye n'ubuvuzi bwa Kinyarwanda muri Brahma Kumaris. Icyo gihe tuyahabwa na Dr. witwa Dropnath Naga, namusuje cyane, ndetse n'umwe mu bo bakorana nawe Dr. Brinda, irindi ntabwo nkunda kurifata cyane izina ry'igihinde. Nyuma mu byo bita yoga and alternate therapies. Hanyuma ndavuga nti ikintu cya mbere ngiye gukora ni ukubanza kwikiza iki kintu kijyanye n'indorerwamo z'amaso. Ndabyibuka amafoto ya mbere nifashe nkimara kureka lunette, ijisho rimwe ryari ryarazejeho ikintu cy'igihu cy'umweru, hanyuma wakwitegereza neza ukabona n'irindi ryabaye nk'irireba iruhande bimeze nk'imirari, ku buryo narebaga gutya ugahita ubona ko rino jisho ryatangiye kuzamo ikintu kimeze nka kumwe kw'igihu cy'umuntu nyine ufite ikibazo cy'uburwayi bw'amaso bwigaragaza, irindi naryo rireba ku ruhande ku buryo nareba ugahita ubona ameze gutya, ameze nk'ureba umurari. Ndabyibuka rwose, n'ubu ninza kujya muri Google Photo nkabona iyo foto nayo baze kuyishyiraho hano kugira ngo mubirebe ukuntu nari meze icyo gihe, unabigereranye n'uyu munsi. Kandi sinzi wenda ahangaha haraza kuzamo no kwizera, kuko icyo gihe nakoreye mu kwizera umuti nawukoze nka rimwe gusa, nongera nyuma y'amezi 2, nongera nyuma y'amezi 6, ndumva ntarongeye, maze kubikora nka 3 gusa. Ariko ubundi bakubwira ko iyo wizeye neza ubundi ushobora kubikora rimwe gusa ukabukize. Yego, impamvu mvuga ko rimwe gusa waba ukize ni bya bindi nyine batubwira ngo Yesu yajyaga akiza abantu ubuhumyi, yarababwira ngo kwizera kwawe kuragukijije. Kandi ntaho tuzigeza abwira umuntu ngo aze kugaruka kongera gutora undi muti, wapi. Yarababwiraga gusa ngo kwizera kwawe kuragukijije, ubwo uwo ahaye umuti akagenda agiye nta kugaruka, yahitaga akira nyine agahita agenda, bigahita birangira, kandi yaravutse atabona. Ntimugire ngo navangiwe, ni kantu ncanye bakita wood. Njyewe ndadukunda. Utu nutwo batwita magnolia ndagakunda gahumura neza cyane.
iyi ni manyore yancanye hano, ndabikunda cyane cyane mu masaha y'umugoroba, kwirukana imibu, gutuma mu nzu hahumura neza, wenda ntaze kugira umuntu ubikeka ubitekereza ukundi. Reka rero mbabwire ko uyu munsi muri Kora Umuti nimero 7 tugiye kuba dukora umuti wo kwivura amaso, ubundi ugatandukana burundu n'indorerwamo z'amaso. Urabyizeye se? Niba ubyizeye ngwino tujyane mbikwereke, nkwereke ukuntu ukoresha ibintu bigera muri 1 2 3, 1 2 3, ibintu 3 byonyine n'amazi, ubundi ugatandukana burundu n'indorerwamo z'amaso. Ibintu 3 rero ni ibiki? Ni ibintu 4, ni ibintu 4. Akanga kushatse wakongeramo cyangwa ntukongeremo, ariko ugafite nta mpamvu yo kutakongeramo kuko ni akantu keza cyane ku bijyanye n'imitsi y'amaso. Iyi ni tea tree. Tea tree ni igiti cy'icyayi nyine, nako ugashyiramo agatonya gato cyane. Hanyuma rero ikintu cya mbere ukeneye muri uyu muti, ikintu kiri crucial, cyangwa se kwa kundi tuvuga ngo umuti, ikintu cy'ingenzi cyo muri uno muti ni iribumba ry'icyatsi. Iribumba ry'icyatsi nicyo kintu cya mbere na mbere ukeneye kugira ngo ubashe gukira amaso burundu. Yego. Hanyuma ariko ntabwo iribumba ry'icyatsi rikora ryonyine. Ukeneye na tungurusumu. Tungurusumu ngizi ndakubwira uko uzajya uzikoresha mu rwego rwo kwivura amaso, ariko zagera mu mubiri zikaba zakora n'ibindi. Ikindi ukeneye ni karoti. Karoti twaziguze mu gitondo, ariko ntekereza ko zimeze neza. Karoti. Ikindi rero uzakenera ni huile d'olive. Huile d'olive y'umwimerere ukaba uyifite, ndakwereka uko uzayikoresha. Uyu muti ni umwe mu miti twari twabakoreye, hanyuma ntibyakunda, niyo mpamvu hano mfite deja ibyo nahereyeho. Bon, ubigenza ute rero kugira ngo nyine ubashe gukora uno muti? Igihe kimwe wiriwe mu rugo, ari nko kuwa gatandatu cyangwa se ku cyumweru utakoze, cyangwa se kuri wa munsi uboneraho recuperation ku kazi kawe, urategura bino bintu byose nakubwiye, n'aka kantu huile de thé, huile d'arbre à thé, tea tree. Hanyuma urafata ibumba urikoroge mu mazi. Urikoroge mu mazi neza, numara kurikoroga mu mazi uriraze. Uzabikora nko kwa gatanu niba ushaka kubikora kwa gatandatu, cyangwa se ubikore kwa gatandatu niba ushaka kubikorera uyu muti ku cyumweru mu gitondo. Ni uyu muti ukorwa mu gitondo ku gasusuruko, mu gitondo nka saa 2 saa 3, cyagihe nyine uba ubyutse wiriwe mu rugo utakoze. Amazi rero, ufata amazi nyine, mazi ngaya, fata amazi, hanyuma ugashyira muri kano gacupa, hanyuma ukongeramo ibiyiko ushaka. Donc ibiyiko, hano njye nakoresheje ibiyiko nka 3, hanyuma ukavanga neza ukaraza. Mu gitondo usanga byacayutse, hasi hari ibumba nyine ryikenetse, hejuru hari amazi, ayo mazi ukayanywa. Amazi ni meza cyane ku ndwara zitandukanye, zirimo indwara z'imitsi, zirimo indwara z'uruhu, zirimo indwara zifata ubuhumekero, abagira ikibazo cy'inzoka, abagira ikibazo cy'imyunyu mike mu mubiri. Ayo mazi ni meza cyane. Urayanywa rero, wamara kuyanywa, niyo mpamvu nyine nakuzaniye ibintu kugira ngo nze kuyashyira iruhande. Urayanywa, wamara kuyanywa ugafata bya bindi bita ibikundukundu byasigaye hano hasi, yego, hanyuma ukabishyira
ku gasahani wateguye. Biba byiza iyo ukoresheje agasahani katari plastique. Mu bijyanye n'iyi miti batubwira ko atari byiza gukoresha ikintu cya plastique mu kuvanga nyine imiti. Hano wenda wavuga uti se noneho ko yaraje muri ririya cupa. Ibi nibyo ndimo kubereka. Ngiye kwivura naraza mu ikintu kijyanye n'icyungo gikoze mu ibumba cyangwa se ikirahuri. Ibi ngibi ni bya demonstration. Ntubitindeho, ntiwibaze impamvu nabirajemo gutya. Ibi nibyo aha naho nabisutse ndangije gukora umuti w'ubushize. Nakubwiraga yuko nyine uvanga ukavangira mu kintu, ubundi akenshi bibaye byiza wavangira mu icupa rimeze nka gutya ry'ibuye, cyangwa se nanone ugashaka ikindi kintu gikoze muri melanine. Melanine burya nayo simbi cyane, abantu bavuga ko atari mbi, usibye ko hari melanine za fake bakubeshya ko ari melanine nyamara ari plastique. Nyine ni ukuvuga ngo ni ugushaka ibikoresho byiza. Melanine cyangwa se nyine cyangwa n'ikindi kintu nyine gikoze mu giti, gikoze mu ki. Icyangombwa ni uko ubasha kubona ahantu ubasha kuvangira ibumba ryawe ukariraza, noneho amazi ukayanywa kugira ngo mu gitondo numara kunywa ya mazi ukoreshe rya bumba riba risigaye. Ndanga yuko ribwa handi hatariho. Byarafashe hashize iminsi dukoze uyu muti ntiwakunda nyine amashusho aradutenguha. Ubu ni ubwa gatatu ngira ngo tugiye kuwukora. Ntimuzarambirwe ko mbabwira gutyo, ni ikibazo cya kamera nyine kigira gutyo kadutenguha, ni ibisanzwe ni byumvikana. Yes, hanyuma rero ufite kano kavange k'ibumba. Urabona ko kubera ko kamaze n'iminsi mu gacupa hari ukuntu kaceyutse, hari ukuntu baye nk'akegeranamo ukuntu, uranakoramo kumva karakomeye kabisa ku buryo wakabumbamo n'ikintu. Iyo umaze kubigenza gutyo rero ikintu ushigaje ni ugushyiramo ibitonyanga bikeya bya huile d'olive. Tonyanga bike 2, 3 biri aho ngaho bitewe n'ukuntu umuti wakoze ungana. Aya ngaya buri arahagije. Ni ukugira ngo umuti utaza gufata aho tuza kuwushyira, utaza kuhafata ugafata nyine ntubashe kuvaho. Kandi huile d'olive murabizi iravura ibintu bitandukanye, ituma n'uruhu rusa neza. Uyu muti wanjye rwose ni hatari. No mu bavure kame nkushyize aha ngaha warunkoresheje ibara. Okay, hanyuma umaze gushyiramo rero olive oil, uravanga neza bien. Wongere uvange wumve ko byahuye neza. Nurangiza ka gatonyanga kacu ka tea tree oil nako tugashyiremo. Iyo urangije rero gushyiramo tea tree oil urongera ukavanga. Hanyuma amara kuvanga tunahumure neza ukuntu tea tree oil irahumura. Hanyuma ushaka umwana ugufasha ukaryama kumukeka hanze mu busitani cyangwa se mu gikari bitewe n'uburyo ugize. Mu busitani cyangwa se mu gikari umara kuryama uraramye gutya, ugakora ku buryo uryama ureba mu zuba, rya zuba rya mu gitondo. Ibi bintu ntuzabikore imvura yaguye, ntuzabikore habyukiye imvura, uzabikore haramutse rya zuba ubona ko urimo gushyira ikintu ku zuba nyine, ukabona ko nyine rya zuba haramutse umucyo hameze neza. Uryame, numara kuryama bahome bakoresheje rino bumba. Uhumirije bagahoma neza. Hari abo bijena akavuga ati ntago nabasha guhita mbikorera amaso yombi, akabanza gukora rimwe gusa. Ariko
je préfère kuhita ubikoresha ku maso yose, amaso yose ugahita uyakora kabisa. Kuko uryama hasi, abantu mubana aho ngaho mu rugo urabizeye, ntabwo uri bwikange ko hari uburi buze kugira cyagukorera kibi wamaze gushyira ibumba ku maso. Ibumba bakariguhomera ku maso neza, bagahoma bakageza hano munsi y'ibitsike, bagahoma neza bakageza hano munsi hejuru y'udusenda bageni. Kino kihenehene cyose niko cyitwa, aha ngaha bahita mu gihenehene. Abana batubwiye ngo baba hanze nyine, ntabwo bigize babasha kukurira mu Rwanda. Iyo bumva tuvuga amagambo arimo inyunguramagambo cyangwa se amagambo nyine batari bamenyereye mu mvugo bakoresha, birabashimisha. Mwese ndabashuhuje. Urumva nyine igihenehene, hari ushaka kubivuga akagira ngo muratukana. Igihenehene ni hano hose, iki cyobo ijisho rihagazemo bahita mu gihenehene, cyangwa se niyo wavuga hano gutya cyangwa no hejuru sinzi. Utungutu dutoya nitwo ingohe. Hanyuma ibingibi byo hejuru ni ibitsi. Cyara n'ababyitiranya n'abantu bakuru kumva bavuze ngo kwiyogosha ingohe. Wakogosha ingohe gute? Ingohe ni utungutu. Ubundi itutwo hejuru bogosha ni ibitsiki. Nyema n'amasomo ariko muraho ariko. Hanyuma ufata ushaka umwana akagufasha, cyangwa se niba uri umugore ubwira umugabo wagufashe, byongera n'urukundo nyine ko umugabo washimishwa no kubona udakomeza kurwana n'indorerwamo z'amaso. Hanyuma cyangwa se umugore nawe ashobora gufasha umugabo we, cyangwa se mushaka kuba mufite umukecuru aho ngaho urimo kugenda ahumahuma ukuntu, kandi ukabona ntabwo mu by'ukuri ari imyaka yo guhuma. Ashobora kuba ari umuonkle, mbese umuntu wese, cyangwa se ashobora kuba n'umuturanyi. Ukamubwira uti mfasha rwose mfasha. Ariko rero uzabibwire wa wundi wemera ibintu bijyanye no gukizwa n'imiti mu buryo bwa kamere, kuko ushobora kubibwira umuntu agatangira kuvuga ngo ubu ngubu usanga ibingibi birakuvura, nihazamo gushidikanya ntabwo uri bukire, ntiwirirwe ubikora. Niyo mpamvu Yesu yabwiye umuntu yagiye gukiza, aramubwira ati kwizera kwawe kuragukijije. Ni ukuvuga ngo muri iyi miti ugomba kuba nka 80% ugomba kuba ubyizeye kurusha uko ari iyi miti kuvura. Kuko iyi miti ubwayo rega nayo ko ari ibintu Imana yaremye biri ibintu by'umwimerere. None se kubirya bikaguhaza, ubundi kucyo ushidikanya ko bitakuvura? Je hari ikintu kijya kinshobera. Kucyo birya bikakumara inzara, ukabuzi neza ko nurya imboga uri bukire constipation, utazongera kugira ikibazo cyo kugomera. Kugomera ni bya bindi abantu bakunda kuvuga, nge ntabwo ndi bivuga. Babyita kugomera. Constipation mu Kinyarwanda ni ukugomera, ntago ari mujye mukoresha Ikinyarwanda cyiza kiri appropriate, apana gukoresha Ikinyarwanda uvuga umuntu agahita uyu munsi nabonye umukobwa yarifotoje byose yabishyize hanze, ariko urabanza atari umunyarwanda. Niba ari umunyarwanda muzabimbwira. Nabonye ngo yarafotowe na Kasuku Media, gatwikomereze karagaciyemo. Yes. Hanyuma urangije gukora iyo cataplasma, bagiye bafunga neza, barahomye neza, barahomye. Hanyuma ugume kuzuba, my friend, inshuti yanjye. Ntumbwire ngo ndiruhiye, ntumbwire ngo izuba rirantaraguye, ntumbwire urarame. Niba bashaka kubigukorera ukaguma uhagaze ureba hejuru, ibyo ngibyo ni ibyawe. Niba ushobora kuryama amaguru ari mu gicucu cy'inzu ariko umutwe ukaguma kuzuba, ibyo ngibyo nabyo ni ibyawe. Ugomba kuhaguma nibura iminota hagati y'10 na 15 kayihanganira. Hanyuma nyuma y'ibi minota 15 ushobora gufata intebe ukicara hafi aho, ariko n'ubundi ukaguma hanze, ukaguma kuri terrasse se, ku buryo uza kuhava icyo kintu cyamaze kuma neza, cyumye neza, kumwe cyuma kigatangira, ukatangira kumva kigenda kigukana, kimeze nk'ikirimo gukurura, birimo gukurura. Nurangiza ugende ufate amazi
amazi mu biganza, ushatse washyira mu biganza, ushatse washyira mu isorori, ushatse washyira mu ibase amazi menshi, hanyuma wubikemo amaso yawe, ubike amaso yawe mu ibase gutyo, wubikemo bitumbame neza, hanyuma ukarabe, donc ukarabe. Ariko kubabizi niba mwaragiye mu mazi cyangwa se wenda sinzi niba mujya muri piscine, hari ukuntu iyo amazi ari urubogobogo ushobora gufungura amaso ukareba mu mazi unayarimo, ijisho ukarikanurira mu mazi. Ntabwo urabikora se? Uzabikorere rero aho ngaho mu ibase nyine, ku buryo twa tuntu dusigaye tw'ibumba tugenda twinjiranamwo mo imbere, nta kintu dutwaye. Uyu mubiri wacu nawo ukoze mu ibumba, yigo. Uyu mubiri wacu ukoze mu gitaka. Padiri se arimo kutwusiga ivu, sibyo ko mberuka kera. Ntavuga ngo usura igitaka kandi uzasubira mu gitaka, agaca umusaraba gutya. Iki ngiki ni igitaka, ntugitinyishe rino bumba. Iri bumba riba riyunguruye neza kandi ikindi riba riri sterile. Abantu bariduha ndabizera cyane. Ni abantu bazi icyo bakora, bazi n'icyo bashaka. Hanyuma numara kozamo neza mu maso, wihanagure nyine bisanzwe. Utundi tuntu wazajya ukora kugira ngo ugire amaso afite ubuzima bwiza, niyo waba utayarwaye, ujye wibuka mu gitondo cya kare ukimara kubyuka, ujye uvuguta cyane mu ntoki. Uvugute mu ntoki, niba zimaze gushyuha ukoze ku maso, umazeho akanya, hanyuma ukureho. Ni ibintu byiza bituma imitsi y'amaso irambuka. Buriya abantu ba kera ntabwo basabwaga gukora siporo nk'ukuntu tuzisabwa, tukanazikora ntizigire n'icyo zitumarira, kubera ko ubuzima babagaho, ibiryo baryaga byose byabaga biri mu mwimerere, ntibagire ikibazo. Ugasanga nyine barya neza, ugasanga ntabwo baba kuri izi mashine zirirwa zitwica amaso, ugasanga nyine bafite bwa buzima. Ariko na mu gitondo bagakora icyo bita kwinanura. Mu Bahinde bo bagira ibyo bita salutation au soleil, sun greetings, gusuhuza izuba. Nyine ni ubwoko bwa siporo ukora cyangwa se yoga, ku buryo babyita ngo ni ugusuhuza izuba. Harimo cobra, harimo n'izindi bindi byinshi ngenda numva gutya, ariko nkumva kubishyikira. Cyetse mfite igitabo nkagenda mbivuga mbisoma, sinya mbifata mu mutwe. Narabigerageje, mbonye byinze ndavuga ntoya, nta mpamvu yo kugumya kwitrakasa cyangwa nuko menya context yabyo, hanyuma ahubwo nkajya ngerageza kubihuza n'ikinyarwanda n'umuco wacu wa kinyarwanda. Abanyarwanda biriya barabigiraga, bakabyuka bakinanuraga, akareba agafungura amasoso, agakora mu ruhanga, akamanura ku mitonzi y'izuru, akaba afite ahantu agomba kugenda ananura. Biriya byose batwigisha bya face yoga n'ibiki, Abanyarwanda barabigiraga. Buri mu gitondo akaba azi ko mbere yo kugira ngo asohoke hari ibintu agomba gukora. Bimwe ngo ni ukwikiza umwaku, abandi bakavuga ngo ni ukwihumura nyine, biri aho ngaho. Ariko wumve ko ugiye ubigira gutya, ugakoza ku maso, amaso yawe wayarinda kuzapfa kurwara indwara izi ngizi zigira gutyo, ugasanga zigusabye kwambara lunette. Abantu benshi bashobora kubifata nk'aho kwambara lunette ari luxe, abandi bakabifata nk'aho ari akantu keza, cyane cyane yuko usanga tuvugishije ukuri hari ukuntu abantu bambara lunette baba batsa nk'abigiye imbere ho gato. Ariko lunette ni imbago nk'izindi zose, ni nk'uko umuntu ucumbagira akenera imbago kugira ngo abashe kugenda. Lunette rero hejuru y'imyaka 40 burya hari n'izo baguha utanagombeye kuba urwaye, kubera ko nyine hari ukuntu umubiri wawe utakaza ubushobozi bwo. Iyi cataplasme rero irangiye, cataplasme nyine irangiye, ugomba kugira karoti. Wenda iyi ngiyi irasa nkaho yanambyeho gato, ariko ubwo nyine wayiharura. Ariko hari n'uvuga ati ndayirunga gusa ubundi nkore umuti wanjye. Icyo mvuga ngo ni ugukora umuti, ni ugufata iyi karoti tukayihekenya buri munsi mu gitondo,
buri munsi mu gitondo ugahekenya karoti. Karoti ibamo amavitamini meza yabugenewe afasha umuntu ufite ikibazo cy'amaso nyine, vitamini A ngira ngo. Hanyuma ikindi ubusigaje ni tungurusumu. Tungurusumu ushobora gufata akangaka kamwe mu gitondo, kwekenya iyo karoti nako kagashunaho ugahekenyana bikarangira. Cyangwa se nanone mu ifunguro ryawe ntujye uburamo tungurusumu kugeza iminsi ntazi, kuko ibingibi ni ibyo kurya, ntabwo ari imiti komitere ngo wenda uvuge uti nindenza doze biraba ikibazo. Ni ukuvuga ngo ni tungurusumu uhekenyana na karoti mu gitondo, ugakomeza ukabaho gutyo nyine, ugakora ku buryo amaso yawe yabungabunga, ukirinda gukorakoramo. Hari ukuntu iyo bigitangira ukimara kurekura lunette, hari ukuntu utangira kujya wumva ushaka gushima. Ugomba gukora ku buryo niba bibaye ngombwa ko wishima, umenya neza ko intoki zawe nta mwanda urimo, kugira ngo utagira imyanda wongera mu maso ikaba yaguteza ikibazo. Hanyuma uyu muti rero, ubwo wenda ushobora kuvuga uti nkukoze wenda tariki ya mbere z'ukwa mbere, wenda nka nyuma y'ukwezi wakongera irindi rimwe, bitewe n'ukuntu uza kumva umeze nyine. Umuntu niwe urimo kwivura, ni wowe uzi ukuntu ku maso yawe bihagaze. Ushobora kongera irindi nshuro mu kwezi, cyangwa se ukazongera nyuma y'andi mezi 3, bitewe n'uko wumva umeze. Ariko hari n'ubikora rimwe agahita akira burundu nta kibazo, agasigarana gusa icyo kujya ahekenya karoti ndetse na tungurusumu. Abantu bazikoresha mu buryo butandukanye. Ushobora kuyifata ukayisekura ukayishyira ku byo kurya, ushobora kuyitekana n'ibyo kurya, kimwe n'uko ushobora kuyihekenya utagombye kuyitekana n'ibyo kurya. Ikindi, hari abantu badakunda wenda impumuro ya tungurusumu, ufata ibibabi nka 2 bya persile ugahekenya. Nyuma yo guhekenya tungurusumu, niba hari ahantu uri bujye cyangwa se niba hari abantu mubana badakunda umwuka w'umuntu uhumeka yariye tungurusumu, persile zagufasha gutuma utagira icyo kibazo cy'impumuro mbi iva mu kanwa. Reka tubashimire cyane mwese, mwabibonye ko icyo twakoresheje ni ibumba ry'icyatsi uvanga n'amavuta make ya huile d'olive, ukongeramo ikindi gitonyanga gitoya kimwe cya tea tree oil cyangwa se huile d'arbre à thé. Hanyuma ugakora nyine iyo cataplasme. Ikindi ukeneye ni izuba. Ugomba kubikora izuba ryavuye, atari bya bindi byo kuvuga ngo urabikora imvura yaguye. Ugomba kubikora ari ku zuba ryiza rya mu gitondo, rimwe bita agasusuruko. Hanyuma ukitega ku zuba nyine, izuba, imirasire y'izuba ikabasha kurasira ku maso yawe bikuma neza. Hanyuma ikindi ukeneye ni amazi yo kuza kunyuguza, ushyize amaso mu mazi, kurasa nyine izuba rikarasira, cyangwa se izuba, ubundi buriya izuba bavuga kurasa. Ni ukuvuga ngo niryo riduha nyine n'undi amaraso biva ku nshinga kurasa nyine ku izuba. Ubyumve gutyo, wumve ko ubuvuwe n'ibintu by'umwimerere gusa, harimo iri bumba ari cyo gitaka nyine twaturutsemo nkuko benshi babyemera, cyangwa wenda wowe ushobora kuba utabyemera simbizi. Hanyuma n'izuba, hanyuma n'ibingibi nyine twavanzemo. Huile d'olive irazwi ku bijyanye no gufasha cyane cyane ku ndwara z'uruhu, gutunganya ibiri imbere mu mubiri n'ibindi bitandukanye, no gutuma iryo bumba ritagufataho ngo ryange kuvaho cyangwa se rikwangize. Na tea tree oil nako ni keza, kuko karimo agent cyangwa se ingredient zituma ijisho byihuta gukira. Reka tubashimire, mwakoze cyane. Tubasabe mukore subscribe, ukore share, kugira ngo uyu muti ufashe benshi bashoboka, twese dusezerere imbago z'amaso. Iyi ni ICAN TV, njye nitwa Mugwiza Jerry.